Ndi Papa Sava. Nari kure y'Imana mu ngoyi, ntazi ko naboshywe. Mwiriwe neza. Papa Sava ni karibu. None se ko wicaye kiri mwabo gutyo ntabwo uzi ibyabaye. Kabara wa muntu hindupfuye ko ruvuye y'imfuruse ide konde timbata cyakomeye. Aya ndimbati sapfa gute keretse niba agiye nka Elia na Enoch. Igare rye riraje se cyangwa ajyanywe nawe muyaga w'ishuheri? Igare riva hirya agiye mu juru adapfuye indese ndimbati ubwo ijuru se ryaba ririye. Umva nkubwire Papa Sava, reka nkubwire, nagira ngo nkubwire ko ngufite mu izina rya Yesu. Unsanze mu bihe byanjye byiza, ntuze kumenera amavuta. Ndagufite wa mugabo we, niba ubwo bwawe urunguruka umugabo wanjye aciye ukabuje ahangaha muri ya mico mibi unziho. Nagira ngo nkubwire ko nahindutse, nageze ku mwami Yesu. Ubu mu mutima wanjye ndatuje. Asoni ntuza witwaza umugabo wanjye umuraga ibyo bintu bibi byo gupfa no kugira gute. Ndakubwira ngo sohokera mu rugo. Ntabwo cyane nkigendera muri ya mico yawe. Ubwo rero uracunze ngo umugabo aragiye none ujanga ngo nguje gutereta Margarita. Uzabaze we gutereta se ngo burya si weke. Ndakuyabase ngo heke buriya wirirwamo bwose uzareramo hari. Nakubwira ngo makuru yawe nyafite gutya ku kibaho. Nta soni waratsinzwe mu izina rya Yesu. Ako ambaje turagenzwa n'iki ntunzane wagenzwa iki se kindi umugabo wanjye ngo tuza. Niba umugabo wawe niba haba w'icyaha umugabo wawe niwe cyaha. Noneho mbikubwire ariko urwaye mu mutwe njye ari byo warwara. Umugabo wanjye yarahindutse nongera kuturebera mu ndererwamo yahahise. Umugabo yarahindutse nyine ari yagiye gusenga. Wowe umuntu sari kubundi urabishinzwe, wowe ukorera ikihe kinyamakuru cyangwa uri umugenza cyaha? Yagiye gusenga nyine ndimbati. Umva aragira ngo ubwira ngo ubu ngubu we ndimbati Uwiteka yaramutoranije n'umwinginzi. Urumva yagiye kwinginga Uwiteka yanarayeyo maze imico yanyu mwebwe muriho kubw'amasengesho y'umugabo wanjye muri karisenza ahubwo utandukira umugabo wanjye arasenza n'imbwa. Kumeze nk'ugeze mbiba. Aya ntagiye barwo. Karame. Bitese irimo ndabona se ugiye guteka ifiriti, ugiye guteka gasote. Ubwo ni imvange zawe dore ko zikunda ko. Ariko ubwo ntuzi ko wajya bavuga ngo imvange ni ingenzi. Ubu ndafata ibi birayi, nshyiremo za mboga za dodo ziri hariya, nkubitemo twa tudagara tw'umunyu nahashye ejo. Urumva ko abagiyemo ibitunga umubiri, ibitera imbaraga n'ibirinda indwara. Bitese ko uzindukiye ku ijambo ry'Imana. Ijuru riravuga iki? Oya hari ijambo hano rifashije. Ndavuga nti reka nze unsangize. Urumva? Ni ijambo riri muri Yobu. Rivuga mu mutima wanjye urembejwe na maganya yanjye. Yego. Ntabwo nzibuza gutaka. Nzavuga mbitewe n'umubabaro wo mu mutima wanjye. Yobu buriya Yobu yahuye n'ingorane. Yobu ko yahuye n'ingorane? Yobu buriya niwe muntu buriya nyafatiraho urugero. Yobu yarababaye. Umva Yobu yarababaye ku buryo iyaba umuntu w'ubu ngubu aba yaraniyahuye. Hakuze kugira ngo iteke mfashe Bibiliya. Numva umutima umbwira ngo gerageza nubwo ugiye gusoma ijambo ry'Imana ariko ubanza unyure kwa Yobu. Wumve intimba n'agahinda. Ariko ngo Imana yaje kumuhemba neza cyane. Amugiriye neza rega Imana iratabara. Ariko Satani yari yamusabye nabi we. Ariko kugira ngo Satani agusaba urubyaro wenda umutungo washaka undi.
agere no kuba wababyaye bose ubisasira Ndimba. Uri kumva kwisasira urubyaro umugore yarangiza akamuvaho. Uribuka amagambo yababwiye ati yo mana yawe ati yakana Imana wipfira ubundi iyo mana ni iyihe? Abagore niko mumera. Ariko bivuga ngo abagore niko tumera Ndimba. Nawe dukurikije ukuntu bavuga Uwiteka usibye ko ubu ngubu nyine maze kumenya ijambo ry'Imana kubera wowe, ariko nkurikije ukuntu bavuga ko Uwiteka ari umuntu mwiza, ari umuntu utabara, nawe biriya bintu bibaye ku muntu ukumva akomeje kwiringira uwo muntu. Wabwira uti mbega umugabo wawe n'ingorane, mbega umugabo wawe n'ingorane, mbega umugabo wawe n'ingorane. Uwiteka wagutabaye Ndimba ukava mu byaha. Reka nkubwire Uwiteka aratabara ibyaba byose abahari. Oya rega buriya nta kintu kidashoboka imbere y'Uwiteka. Mwana w'umuntu we rwose Ndimba birapfapfana bigapfapfana bikanga, ariko Uwiteka ariko yavuze yo kabyara yavuze akitamurura. Icyubahiro cyo ngo nta wundi azagira. Jewe reka nkubwire Margo, murambikubwira iteka ryose. Urebye nta nubwo ari wowe ari nje wagiriye umugisha, ahubwo niwe wagiriye umugisha. Ariko iyo wicaye mu bandi bagore ntabwo wumva unezerewe. Umva numva ashimye Imana, numva ari je wahawe umugisha. Umva tujya mu mashyirahamwe aho kuganira iby'amafaranga abantu, ariko reka mbabwire kera ngo habagaho imitaka bitaga mbarusha umugabo, mba numva uwo mutaka nzongera nkawuhiga. Ndimba waratabawe aho wari ugeze, uribuka imico mibi, uribuka ibintu by'ubusambanyi wamaze kwishashamo. Oya ni amateka umva rekeraho ahantu hose aho uciye Ndimba winyibutsa rekeraho aryamye Ndimba atagize. Uribuke ujye untwara ibitoki, untwara amasake uyashyiriye wa mukecuru Nyiragitari, ariko icyampa ngo nawe azatabarwa abana bakwishima koko. Ariko uzaberera imbuto, uzaberera imbuto nawe azakorwa n'ukuri, uzamwerera imbuto, uzamusura umuganirize. Ubundi se aracyajyayo wasaga abo tutabona da. Twari twe twari abakiriya be. Ubwira ko abakiriya batazagera aho bagashira. Ndimba ubundi umugore ushima Imana kubw'umugabo we witwa Ndimba wahindutse. Ndaryama ngasinzira pe. None se kushaka kugenda utariye? Oya ntabwo umuntu atungwa n'ibyo kurya. Reka buriya rega ijambo ry'Imana naryo buriya riradutunga mu buryo tutazi. Uyu munsi numvishe rwose kugira ngo nze kwegerana n'Imana ngomba kwiyiriza ubusa. Niyo mpamvu wanze no gufata ibya mu gitondo. Oya nabisize yarangiye mu isoko ndongera ndabihasanga. Uyu munsi numvishe umutima umbwira ngo niyirize ubusa. Rega hari abantu ngomba gusabira. Hari abantu Imana irimo yanyeretse integeka amasengesho y'iminsi 2. Ndavuga ntereka mbatabari mfatanyije n'Uwiteka. Erega Uwiteka gutoranije ukaba umwinginzi, wagira ngo nakazi kaba koroshye. Hari umwe wavuga gategera ibintu byo gusengera abantu sinabishobora, atuze ukuntu gusenga bivuna. None urambwira ngo ningusengere, ati nawe isengere. Ariko iyo watoranijwe. Ariko rero n'byana namfashije kwiyiriza ubusa daweya. Ku mugani kuba narahamagariwe gusengera abantu. Ugasanga Imana hari igihe ntegetse kwiyiriza ubusa iminsi 2 iminsi 3. Ubone yandi itamaze gushiraho. Nazi ubwo nibyo wifuza. Oya ntabwo ari byo nifuza, ariko se siporo nakoraga indikanga ikaza imbere. Wayikora ukongeramo n'ibintu utamenya ubwoko. Nyamara buriya reka nkubwire. Nese gushaka ko Imana gutegeka amasengesho kugira ujye no kuri taye. Usigaye ubona ntambara nkaberwa. Oya kubera kuraberwa pe. Urabahiga rwose, ariko nukuntu Imana iba yakwambitse n'ubwiza. Rega buriya umuntu yakijirwa akagushayisha aba mwiza imbere n'inyuma. Ikindi buriya reka nkubwire, buriya nari mfite ikigare kibi, nari mfite ikipe mbi. Wari uyifite we. Reka nkubwire buriya nabanaga n'abagabo babi. Ariko rero ntiwari kuba wabonaga ari wowe. Iriya groupe nabagamo. Rero nta nubwo ari groupe, ni agatsiko. Ese ko barabaturanye, ariko nabonaga ajya wowe bayoboye ntabwo babona arinzi ko ari bo babi. Reka nkubwize ukuri. Hari igihe nakoraga ibintu nanjye kandi mbikomoye kuri bariya bahanya. Mumbwire. Urizi ka papa Sava. Urizi ka papa Sava. Urizi ukuntu ari agasambanyi. Reka da.
n'ubwo ari njye wabaye ruharwa abantu bagira buriza ukuntu bari karwubika ngo waratuje uriya mugabo uriya mufuna muheto kariya kantu umugore wose ukuntu abatanga ubuhamya ati abagabo banyu barananiranye b'ikintu igihe washatse hari aho najyaga ngasize oya se ntumbwire burya hari n'igihe reka nkubwire neyemeje kukubwiza ukuri uzi ko buriya hari igihe twajyaga ahantu kubera ko kakanyegera kakaba kari mu cyumba kimwe nanjye ndi mu kindi oya se ntumbwire papa sava kariya kantu umuntu twizera inyangamugayo kumbi uko ateye shandi bareka nkubwire ubonye inyangamugayo Imana yaduhisha ibanga pe uziko Imana yaduhisha ibanga mu mitima y'abantu buriya nakantu kabi rekata kwiba uguki kwiba mu bubari kwiba umuntu w'umukira twemera ariko se ntabwo ari papa sava uri kuvuga buriya kubera ko njye ntazi kwiruka twaramwaga tukanywa barangiza ubwo tukavuga duti hano tuhambure bakati wowe niwe ushobora kuduteza ibibazo turumbuka ubanza ugenda oya ntumbwire ndimba ubu tutubaye twose n'utwo nkagenda Bikira Mariya nkagenda hashira iminota nka 20 wumva nageze kure umwe akagenda nyomboka niko kazaga nyuma bakazategereza n'ukuntu tumwizera twirwa tumugisha inama ibintu byose nuko ateye ndimba kuki utabivuze mbere ubonye kugira inama nawe ibyo bintu simbi gutumye wenda nawe hari igihe Imana yamugenderera hanjye sinagenda mbyasasa ubwo ndabiza amagambo y'umuntu ninde ubwo uragiye ugenda ubwire uvuga uti umugabo wanjye yarakijijwe wirukanka ubwire amasavuti buriya ndakwiyamye nabyo mvuga rwose kandi ukizwa marigoje ukizwa ndimba nukuri ndi kugerageza pe nyine sindagera hawe wowe urumva bimazemo n'iminsi ariko se giye ubona ntarahindutse oya ibyo urindura ururimi rwawe buriya nibyo bya mbere ntabyo navuga ariko ndumva ubu se umuntu ninde wa mugane wa cya gisigo cyawe na ya ndirimbo umuntu ninde se urinda kugira uriya ngo ni pasiteri kari agasaza ureba kariya kariya pasiteri se ntajya mu kabari ndembe ibyo byaba ari ukurengera kandi ukijijwe pasiteri ajya mu kabari se ajya he kajya mu nde watereta wari wiki yakono n'undimba nikose buriya ko ngo yayimereye n'abagabo bandira abatazifite ayibafitiye buriya uzi umugore yagiyeho uzi umugore babonanye pasiteri uriya ugenda kungetwa uzi iyo yanzitse yawe ndimba uzi ko gukizwa kwawe gutanga amakuru reka nkubwize nuko bameze ngiye kujya mbagendera buriya pasiteri none se uretse ko byashakuje bigasakuza abantu bakicecekera wagira ngo ninde wabyaranye na telefoni ye wa mwana telefoni ya wa mwana n'uwa pasiteri ngwiki n'ukuntu bari kubeshyira wa muhungu kashikashe ngwiki kashe ariko nkabibona kiriya gikara nari amatwi abanguye uzareba amatwi uko ameze buriya twese turabizi uko twagenda mwaberwa ko ari ikigari muri kariya gatsiko twese twari tubizi kumbi we pasiteri naho hageze akabyana na telefoni uriya musazi ariko mbega pasiteri we noneho uriya warampabije yewe Imana yangiriye neza Imana yarakoze nimba warakoze gukizwa ibintu byose narabikubabariye twatangiye bundi bushya ariko abo bagabo bo barahiye barakongotse busa abagore babo bafite iki we ubu birirwa binyonga buriya umuntu akubwiye iby'abagabo reka nkubwire umuntu akubwiye iby'abagabo bari muri iyi si wasanga umva wazashaka umugabo ujya mu ijuru ugasanga ni njyewe njyenyine ugasanga ni njye uzarijyamo ugasanga nko kuri uyu musozi reka nkubwize uzarijyamo pe kuko abagabo babiri barantunga ariko pasiteri wampejejeyo papa savani barabona gakeka akaba yanavuze ceceka rwubika ngo niwe rwubura ngeso
shanka zagira ikintu nongera kukagishaho inama Buri- uzahindura n'umutwara sibo ariko buriya njya kugira urasa inama akigisha ibiki buriya hari igihe ahagarara imbere y'abantu ukaba katubwiye ingo zibanye nabi turabamenyesha ko tugiye gukora urutonde tukamanika ibihazi ngo mu kagari ngo digidigi we wari uzi ko yiba digidigi ni umukire ariko digidigi buriya ni umunyoni iriya mitungo usugira ngo yivana niyo mpamvu kaba kari aho ngaho buri gihe kaba katsabye buri munsi kifunze wagira ngo ni iki buriya ni umujura ruharwa ariko yibira kuri interineti urasura yamenya gucukura amazu ngo niba bamubita sinzi ukuntu ngo babita ni gurupe y'abajura uzi uribuka turi mu kabari kwa papa Sava umusore wari wambaye neza yatebeje hanyuma w'inzobe w'ubwanwa si wawe undi se bita diaspora umwe Tirifina abereye nyirasenge yego burya iriya ni ikipe yabo bagenda bibaho banyuze kandi ibintu bihenda urumva ni nayo mpamvu uzabona bariya abakobwa b'ibizungerezi bose wagira ngo icyakora cyo daweye buriya nabo basambana nk'isazi ariko basambanya abakobwa b'ibizungerezi ariko nabo bakabambura bakayabaha wibwira ko bayabaha n'abesikoro niba agendana na mwisengereza wa Tirifina uriya digidigi ureba buriya urumva buriya ni ikipe ngo ni ikipe nini baba ni gurupe nini cyane y'abasore akarima abafite ndabyibutse ngo babita abameni buriya bamu bameni yesu we yo gurupe njye nyumva abameni erega buriya ntukagire ngo uzi ukuntu mbere cyagiye yajyaga anyosha ndimbo buriya ntukagire ngo buriya cyagihe tushwana nibye nakwibye ihene nagurishije nibye ibishyimbo hano woye nyine hari igihe cyo kugura buriya twagiraga igihe cyo kugura noneho kubera abo baba bari muri abo bameni bafite ahandi bayavana njye urabizi kwiba uretse kwiba urugo rwanjye uretse kwiba mu rugo rwanjye nta rundi rugo najyamo ngo ni bagukubita bakakwica wese ushoboye kwiruka nyine umuntu akandira aho ashoboye ubwo nkaba ntahiwe n'injye utahiwe kugura irawundi nkavuga nese noneho ariko wumva ukuntu nari narapfuye we uwiteka aratabara kugera ubwo nisahura nkasahura umugore wanjye wajya ubireba ndiba icyubahiro ni cy'Imana hashimwe uwiteka waguhamagaye akagutabara mana nzakwitura iki koko icyakora kirangegera ngo ni rugabayo Imana itabare pasiteri iriya nturi ngo ni rugaba pasiteri Imana ni mutabare pe Imana ni mutabare naho ni nibita mutabaye ararimbutse nta nubwo azarimbuka ngo hagire n'igufa riboneka rugaba pasiteri ruke pasiteri uruzi ko nta mukobwa wo muri korari ayobewe ubwambure bwe bose amakariso yabavanyemo ari abayambara n'abatayambara rugaba akora no dufite icyorezo muri karitsiye rugaba akora ndimba wavuye kure niba waravuye muri icyo kigali ugatabarwa wavuye kure nuko byari bimeze kwaherutse gutera umugore w'imitezi uravugisha ukuri madederi none se wabonaga cya gihe igihe bahuruzaga bakahuruza abantu nkaba ndiyo papa Sava ariyo nanjye icyo gihe pasiteri yarahari ariko yarahari tugiyeho duhereye ku ruhande rwe kuko twe twari tubizi vuga ngo wamuteye imitezi ninde se mukubwiye noneho wahita umwanga ninde se urabona ka gakobwa kariya hepfo kamwe k'ubusatsi bunyereye kavomera abantu kamwe kirwa kavoma kamwe gakunda gukubura urusengero ngo kari kwitanga
kanavomera abantu. Akavomera abantu nyine ariko kakaza kakitanga ngo kari mu rusengero. Ngo nta rindi turo gafite. Ngo nta rindi turo gafite. Ngo kazakubura urusengero. Rukaba nkabona mutaka uyu mwana muzamufashe aritanga agira gute kumbi ni umugore we. Uribuka wabonye ukuntu agasabira imyenda ngo myiza ngo nako ngo gasirimuke dufatanye Imana iba yaduhaye nawe mujye mumuha narindaye nzamuha igitenge dodeshamo. Wabonye atarasirimutse se kamukubise umutesi. Yesu we nawe arawirukankana arawujyana no mu rugo iwe. Mbega abantu bubakiye ku nkovu we ariko se bari abagore ubwo bazi ukuntu abagabo babo bameze. Jya ushima Imana niko nakubwiye. Ni ukuri ndayishima nimba uko bukeye uko bwije barumva nafata mikoro nkavuza induru abantu umugabo wanjye yaratabawe. Ye baba we mbega abagore ngo barapfusha we mbega gahinda ko mu mutima bafite. Aho ndi mu rusengero aho nagiye kuvuga ubutumwa ndavuga ni Imana tabara abagabo, tabara iriya miryango, tabara nzarebo tuzazamukana mu ijuru. Ni ukuri Mana reka no kuzarijyamo njyenyine nazaburo tuganira. Yewe ndimba cyakora kandi Imana izabikora. Ni ukuri bo reka rero ndabona amasaha ari kujya reka nitegura buriya nawe ariko guhamagarwa niko bimera. Nta kundi ubu nyine nta kundi ariko utubwirire Uwiteka uti na bya bindi ubyibuke. Ariko nubwo ndishimye ku bwawe pe. Wari wamurimo nahamagara reka nitwaduheruka no kuganira dawe. Ni ukuri pe Uwiteka kugirira neza. Reka nitegure. Yewe ngayitegure vuba. Guhamagarwa si ikintu Imana nayihamagara igahamagara no muri weekend ari wo mwanya umuvuga butumwa yagakwiye kuba ari kuruhuka. Kandi umva sheri karame ujye uteka kare uryame kare uruhuke. Ni ukuri pe urabona ko ubu se ntuzaze ejo uri mu nzu wenyine. Turararamo wari wabimbwiye. Turararamo buriya ndaza mu gitondo uzagere naho mu masaha nta kinzindura. Yewe nuko wibuka kujyana ikintu cyo kwifubika. Imbeho ya 9 mu gihe cyo gutabaza Uwiteka ntago wayikira. Ndajyana rwaruko ariko so wagira ngo yo turimo gusenga niyo mbeho wayumva. Uraseka nande se? Ibuka yigejejeho nturikira umugabo papa sava inda yakabwera ruharwa icyanga mu byizi nk'ibindi. Yagiye gusenga umugabo araho ngaho. Umugabo wanjye ari mu masengesho bibarya muri kubwa amasengesho narabamenye mwabirara mwe mwabisinzi mwe urumva mwabiraya mwe ngo ngo waruje kundeba urambuze. Reka nkubwize ukuri rero umva icyo nkubwira urumva none ngo ni nimbwa. Shakisha udufaranga ufite nibazanywa amata ushakishe za kamambiri ushakishe utwenda ujye kureba umugabo wawe. Yagiye gusenga nta nubwo ari gusambana no gusayisha 2 3 4 5 ndimbati baraye bamufatiye mu bintu by'akabari katemewe katananditse ahantu ngo bari ari no muri saro nka saro nkuko ibintu bitanemewe ngo ari abakobwa ngo n'abahungu ngo babyina bambaye ubusa abahungu ngo babyinira abadamu abakobwa bakabyinira abagabo none ngo basunda buri noneho reka nkubwira noneho ko kinamuhama niyo wakimwanagura ubu ngubu kitakunda none ufata ingamba nkuranze unzi hehe ngewe mumuhujwe na kinere ariwe ngewe yari yamwambitse ngo ikariso imwe se hari uwamwambitse yindi imeze nk'akadodo kamwe bagira gutya urumva hari n'undi ngo wamwambitse urundi w'umukobwa rumeze nk'ibogisa ariko wambara ubukariso bimeze nk'ibogisa ngo yarabikindikije nawe yatwa babafashe kandi akamubwira Marigare nubwo ntizi ibyo bintu by'ubutegetsi n'ubucamanza n'iki icyo cyaha ni rukomatanye ko icyambere harimo gukorera hana ibintu bitemewe, icya kabiri hari ugukora ibiteye isoni, icya gatatu ariko uri kubyumva ibintu nkubwira icyo cyane rukomatanya n'ibyaha byaba ni 10 cyangwa 15. Hana ngo yagiye gusenga ari gusengera Yesu aho ngo arasenzanya ngo imbwa yayigezaho ubu ngubu we imbwa yayigezaho. Ariko papa sava reka nkubwire ibyo bintu nkabibona
ibyo bintu ubu nibwo nkangutse. urabibonye Nkabona ako gashyuhe, ubwo bushyuhira bwa Ndimbati bwo kujya gusenga mu ijoro rya weekend. Kumbi kabiri kangahe fata ibyangushye hariya urumva ushake udukamambiri harya ntiyajyaga arwara igifu igishaka kimwica. oya ariko aracyari uwacu za mpapuro yivurizagaho nazo uzijyane ajya abona uko anywa ayo mata abona uko arya iki wowe murebera umwihariko kandi na diyabete ngira ngo arayigira gira vuba rero uranze unziye ahubwo kabaye nka cya kirongo cyumiye ku ruhu inka yarariwe kera narahindutse ari njye ntabwo mpinduka ndimo ndaho ngaho niyoberanye riragacyo utamara imbaraga zikugezayo